Nowera, umwanya ni uwawe kugira ngo tuyobore mu cyigisho. Yego, murakoze Pasteri. Tugeze mu mwanya mwiza w'ingenzi. Dushimiye Claudine umaze kuririmbira Imana, natwe tukumviraho na Irma udusengeye. Uwiteka abongerera umugisha. Dukomeje rero icyigisho cya kino cyumweru, ari nacyo gisoza kino gihembwe. Igitabo twari turimo kwiga kiri icyigisho cya kino gihembwe gishingiye mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, kikitwa Intambara Ikomeye. Icyigisho cya kino cyumweru rero cyitwaga ibizaba ku isi mu bihe biheruka. Icyo kwibuka cyari kiri muri mu migani, nako kiracyari mu migani, ntabwo turagisoza. 23, 23 ngo gura ukuri ntuguranure, gura ubwenge no kwigishwa n'ubuhanga. Amen. Icyo ni cyo kwibuka cya kino cyumweru. Icyigisho cyo ku wa mbere cyaravugaga ngo ubudahemuka ku Mana no ku ijambo ryayo. Icyigisho cyo ku wa kabiri cyo cyaravugaga ngo gushyirwaho ikimenyetso cyo kuzaba mu ijuru. Icyigisho cyo ku wa gatatu cyaravugaga ngo turamya nde. Icyigisho cy'ejo hashize cyavugaga imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Uyu munsi rero tugiye kwiga icyigisho kivuga ngo ijwi rirenga. Ntarasoma kino cyigisho cya kino cya cy'uyu munsi, nifuje ko dusomana amagambo ari mu bari badusabye kino cyumweru. Icyigisho cyacu cyari gishingiye mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, paje ya igice cya 37 na 38. Nifuje ko dusoma amagambo atangira y'igice cya 37 tugasoza nahera igice cya 38. Aha haranditse ngo, umwanditsi yaravuze ngo ibyanditswe byera n'umurinzi. Ibyanditswe byera n'umurinzi wacu. Nk'uko iki cyumweru kivuga ku gihe giheruka, ibizaba ku isi mu bihe biheruka, dukeneye mu bihe biheruka, dukeneye uburinzi budasanzwe. Aha rero umwanditsi Ellen G. White wanditse n'ikino gitabo, reka nsome paragrafe gusa ibanza. Haravuga ngo nimusange amategeko, ni igice cya 37, nimusange amategeko y'Imana n'ibihamya, nibatavuga ibihwanye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Abibiri muri Yesaya 8:20. Abantu b'Imana bayoborwa n'ijambo ryayo, rikabarinda abigisha b'ibinyoma n'imyuka iyobya. Satani akoresha ubucakura bwose kugira ngo ajijishe abantu be gusobanukirwa na Bibiliya, kuko ihishura ubuhendanyi bwe. Mu gihe habayeho ihemburwa mu murimo w'Imana, umutware w'umwijima nawe arahaguruka agakorana umwete mwinshi mu ntambara iheruka arwanya Kristo n'abigishwa be. Igishuko cye giheruka kandi gikomeye kigiye gutangira bidatinze. Antikristo agiye gukorera ibitangaza n'ibimenyetso mu maso yacu. Azakoresha ubuhendanyi bukomeye ku buryo kumenya ukuri bizaba bisaba kuba warasomye kandi warasobanukiwe n'ibyanditswe byera. Iri jambo ni ryo nashakaga. Kugira ngo tuzamenye ukuri gutandukanya ibya Antikristo, ibya Satani n'iby'Imana, kuko azaza akora ibimenyetso. Kandi mu gihe giheruka, ejo twabonye cyangwa se n'ejo bundi twagiye tubona uburyo umwuka wera, imvura y'itumba izakoresha abantu ibitangaza, abantu b'Imana. Nawe rero azaza afite nk'ibyo bimenyetso. Nta kindi kizatuma tubimenya uretse gusa kuba twarasobanukiwe n'ibyanditswe byera. Imana yangikishije Bibiliya, ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Ngo ibyo gusa ni byo bizabashisha umuntu gusobanukirwa n'imvugo izakoreshwa muri ibyo bitangaza. Aha nagira ngo ntitugire ubwoba, tunezerwe, kuko igice cya 38 gihera haranditse ngo
paragraphe ya nyuma isubi ya nyuma neza neza umurongo wa nyuma haravuga ngo nubwo hazaba imbaraga ikomeye irwanya ukuri abantu benshi bazamasha kuba mu ruhande rw'Imana twavuga tuti amen nubwo hazabaho ibyo byose ariko abana b'Imana aba tuzabasha kuba tuzashobora gutsinda kuko Imana ariyo izadutsindishiriza ntabwo ari twe tuzatsinda ku mbaraga zacu ahubwo imbaraga y'Imana niyo izadutsindishiriza reka rero dukomeze icyigisho cyacu nagiraga ngo ayo magambo dugumye tuyatekerezeho tuzenda kuyaganiraho nitubona umwanya uhagije umwanditsi yaravuze ngo icyigisho cy'uyu munsi kiravuga ijwi rirenga badusabye gusoma mu byahishuwe 18 umurongo wa mbere kugeza ku wa kane byahishuwe 18 umurongo wa mbere kugeza ku wa kane haranditse ngo umutwe waho uravuga ibyo irimbuka rya Babuloni kadusome muri Bibiliya yera umurongo wa mbere kugeza ku wa kane igice cya 18 ngo hanyuma y'ibyo mbona marayika wundi amanuka ava mu ijuru afite ubutware bukomeye isi imurikirwa n'ubwiza bwe ararangurura ijwi rirenga ati iraguye iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa kuko amahanga yose yanyoye inzoga nizo ruba rw'ubusambanyi bw'uwo mudugudu kandi abami bo mu isi basambanaga nawo abatunzi bo mu isi bagatungishwa n'ubwinshi bw'ubutunzi bwawo no kudamarara umurongo wa kane unumva ijwi irindi jwi rivugira mu ijuru riti bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo mwe guhabwa no ku byago byawo hanyuma tukasoma no muri Habakuki igice ni cya kabiri Habakuki igice cya kabiri umurongo wa 14 ho haranditse ngo Uwiteka igice cya 14 Habakuki igice cya kabiri umurongo wa 14 ho haranditse ngo kuko isi izakirwa no kumenya ubwiza bw'Uwiteka nk'uko inyanja y'amazi isendera amen naho muri Matayo 24 aya masomo turaza kuyaganiraho turebe aho ahuriye Matayo 24 umurongo wa 14 ho haranditse ngo 24 umurongo wa 14 Matayo 24 umurongo wa 14 ho haranditse ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose nibwo imperuka izahera ko ize ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa ku isi yose ibi duhora tubivugaho uburyo ubutumwa bw'ubwami buzigishwa ku isi yose kandi ikibazo twabajijwe ni ukuvuga ngo ayo masomo avuga ko umurimo w'Imana ku isi uzarangira ute turaza kubiganiraho reka nihute ndabona amasaha yatugendanye ngo marayika atangaza kugwa kwa Babuloni afite ubutware bukomeye kimwe na ba marayika bavugwa mu byahishuwe 14 uyu mumarayika ahagarariye intumwa z'abantu uyu mumarayika agaragaza ubwiza bw'Imana mu buryo bwuzuye ku buryo umurikira isi yose ijambo ry'ikigiriki risobanura ubutware cyangwa imbaraga mu isezerano rishya ni exousia iki ni ikilatini ntago nkizi ariko ubwo abacyumva bararyumva ngo akenshi iryo jambo rikunze kugaragaza gutsinda kwa Kristo atsinda abatware b'umwijima n'imbaraga z'ikuzimu Yesu yakoresheje iri jambo mu butumwa bwiza
bwanditswe na Matayo igihe yohererezaga abigishwa be, igihe yoherezaga abigishwa be. Muri Matayo 10 umurongo wa mbere, Yesu yahaye abigishwa be ubutware bwo kwirukana abadayimoni n'imbaraga z'ikuzimu. Yabatumanye imbaraga mvajuru kugira ngo batsinde urugamba ruri hagati y'icyiza n'ikibi. Muri Matayo 28 yongeye kubatumana ubutware bwose mu ijuru no mu isi ngo bahindure abantu bo mu mahanga yose abigishwa. Ibi biri muri Matayo 28, mirongo cumi n'umunani kugeza kwa 19. Buzuwe n'imbaraga ya Mwuka Wera, bagendaga bafite ubutware bwa Kristo. We mu mibereho ye ndetse n'urupfu rwe watsinze abatware b'umwijima ndetse n'imbaraga y'ikuzimu. Itorero ryo mu Isezerano Rishya ryamurikiye isi rikoresheje icyubahiro cy'Imana. Mu myaka mike, abigishwa bamamaje ubutumwa bwiza mu isi y'icyo gihe. Ibi tubibona mu Bakolosayi 1:23. Ku iherezo ry'ibihe, Mwuka Wera azasukwa mu mbaraga zikomeye. Numve ejo abi nabyo twarabibonye, iki cyigisho urebye kiri kuzuza neza icyerezo twabonye cy'imvura y'umuhindo n'imvura y'itumba. Ngo kandi ubutumwa bwiza buzakwirakwizwa vuba kugeza ku mpera z'isi. Abantu benshi bazahindurwa n'ubutumwa bwiza umunsi umwe, kandi ubutumwa bw'Imana n'ukuri bizateza impinduka nziza uyu mubumbe wose. Aha twavuga tuti amen. Muri ubu buryo isi izaburirwa, kandi ubutumwa bwiza ndetse n'ibyiringiro butanga bizamamazwa ku isi yose. Umurimo ukomeye wo kwamamaza ubutumwa bwiza uzarangizanywa imbaraga zikomeye nk'izawutangije. Ubuhanuzi bwasohojwe mu isukwa ry'imvura y'umuhindo mu itangira ry'umurimo w'ubutumwa bwiza buzongera gusohora mu iherezo ryabwo mu gihe cyo gusukwa kw'imvura y'itumba. Turabyibuka ku munsi wa Pentekote, ejo nabwo twabivuzeho uburyo igihe cya Pentekote hakijijwe abantu benshi barenga ibihumbi, habanje 300, ngo hanyuma ngo babaza abagabo basanga bararenga 500, ubwo hatabariwemo abana n'abagore. Uwo murimo rero ukuntu watangiye no muri kino gihe giheruka niko bizagenda. Abagaragu b'Imana bazaba bafite mu maso harabagirana. Aha uyu muhana haciyemo umurongo ukuntu abagaragu b'Imana bazaba bafite mu maso harabagirana, kuko berejwe gukora umurimo muziranenge. Bazaba banyuranamo hirya no hino bafite umwete mwinshi wo gutangariza abantu bose ubutumwa mvajuru. Amajwi y'abantu ibihumbi byinshi azaba arangirira ku isi atanga azaba arangirira ku isi atanga umuburo uheruka. Ibitangaza bizakorwa, abarwayi bakizwe, kandi ibimenyetso n'ibitangaza bizagaragarira abizera. Aya magambo meza ari mu gitabo cya Ellen G. White cy'Intambara Ikomeye, page 429 na 429. Hano ikibazo gisoza kiratubaza kiti, mbese ni iki gisubiza inyuma gusukwa kwa Mwuka Wera, imvura y'itumba ndetse n'ijwi rirenga? Uko uruhare rwacu rwaba ari ruto kose, ni uruhe ruhare dushobora kugira mu gukingurira imitima yacu kwakira gusuka kwa Mwuka Wera? Amen. Aha niho icyigisho cy'uyu munsi gisoreje. Dufite ibindi byo kwigwa no kuzirikanwa, ariko ntabwo ndi bubisome kano kanya. Reka tubanze tuganire kuri kino cyigisho, hanyuma nitubona hari umwanya usigaye
tubiganireho naho harimo amagambo meza. Murakoze. Nanyumvaga. Yego. Sinzi niba nasoma icyigisho cy'ejo cyangwa niba nareka tukabanza Yewe tukabiganiraho. wagisoma bikajyanirana. Okay. Ibindi byo kwiga no kwizirikanwa ni icyigisho cy'ejo. Kanyihute nsoma. Ngo mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo itanu na rimwe, abavugabutumwa b'Abadivantiste basobanuye ko inyamaswa ya kabiri ivugwa mu byahishuwe cumi na gatatu murongo wa cumi na rimwe kugeza cumi na karindwi ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ariko bishobora kuba byari bikomeye kubona uburyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zishobora guhatira abatuye isi kuramya inyamaswa ya mbere iri mu byahishuwe cumi na gatatu umurongo wa cumi na kabiri. Kugeza mu myaka y'igihumbi magana inani na mirongo inani, ingabo zirwanira mu mazi za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari zigizwe n'ubwato mirongo ine n'umunani bushaje. Ariko kuva intambara y'ubutita yarangira nta kindi gihugu cyigeze kigira imbaraga za gisirikare nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kandi nubwo Abanyamerika babanje gutanga umudendezo uko ibihe birushaho gukomera, ntabwo bitangaje kubona ko uwo mudendezo ugenda wirengagizwa cyangwa ugateshwa agaciro burundu. Abenshi bizera ko n'ubu ngubu ibyo tugenda tubibona. Aha ngaha turibuka ya nyamaswa ukuntu zagiye zihinduka, turaza kongera tugenda tubivugeho mu buryo burambuye. Abatazumvira iryo tegeko bazahanwa n'ubutegetsi, hanyuma bicwe urubanza rwo bacirwe urubanza rwo gupfa. Ku rundi ruhande, itegeko ry'Imana ryerekeye umunsi w'ikiruhuko Umuremyi yashyizeho rigomba gukurikizwa, kandi rikerekana umujinya w'Imana uri kubagomera amategeko yayo. Ibi byanditse mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, paji ya 427. Ubwo abanzi b'iby'ukuri bazaba bakomeje gukaza umurego, abagaragu b'Imana bazahagarika umutima, kuko bizaba bimeze nk'aho ari bo bateje ako kaga. Ariko umutimanama wabo n'ijambo ry'Imana bizabahamiriza ko mu byo bakora nta kosa ririmo. Ibi bizabahamiriza ko nta kosa bakora. Kandi nubwo ibigeragezo bizaba bigikomeje, bazahabwa imbaraga yo kubyihanganira. Amen. Imvururu zizakomeza kwiyongera no gukara cyane, ariko kwizera n'ubutware by'abubaha Imana bizarushaho gukura. Ubuhamya bwabo buzaba ari ubu ngo ntitwahangara kugoreka ijambo ry'Imana, ntitwabasha kugabanya ku mategeko yayo yera ngo twigishe ko hari umugabane umwe w'ingenzi, hakaba n'undi udafite agaciro, kugira ngo dukunde twemerwe n'ab'isi. Imana yacu dukorera ibasha kudukiza. Amen. Yesu yatsinze abatware bo mu isi, none ni kuki twatinya iyi si? Kandi Yesu yaramaze gutsinda. Amen. Ibi biri mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, paji 227 kugeza kuri paji 427 kugeza kuri paji 428. Reka nsubiremo aha ngaha, ngo Yesu yatsinze abatware bo mu isi, none ni iki twatinya? Ni kuki twatinya iyi si? Kandi Yesu yaramaze gutsinda. Aha niho icyigisho cy'uyu munsi n'icy'ejo bihagarariye. Reka tubiganireho, turacyafite iminota igeze kuri irindwi. Murakoze.
Urakoze cyane Noela, urakoze kuri iki cyigisho cyiza cyane ariko kandi gikomeye cy'ijwi rirenga, kivuga ubutumwa bw'ijwi rirenga, ubutumwa bwa marayika wundi uvugwa mu gitabo cy'Ibyahishuwe, Byahishuwe igice cya 18. Aha ngaha rero Yohana yari ari mu iyerekwa, hanyuma rero ngo aza kubona, hanyuma yumva marayika wundi aha ngaha. Uyu marayika wundi rero ni marayika wundi, Yohana yavuze ko ari marayika wundi urenze uwo yari yamaze kuvugaho mu gice cya 17. Muzi ko hari umumarayika umwe wagize ibyo amusobanurira ibya maraya ukomeye ibiyaga bya Babuloni mu bamarayika barindwi bari bafite inzabya ndwi. Aravuga rero ati, hanyuma rero nyuma y'ibyo ngibyo mbona marayika wundi, ni ukuvuga ngo yaganishaga mbega ku byo mu gice cya 17 n'igice cya 18. Uyu marayika wundi rero yaje yunganira marayika wa gatatu uvugwa mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo wa 9 kugeza uwa 11 mu kwamamaza mbega ubutumwa bw'Imana buheruka ku batuye isi. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu buvuga ngo iki? Ngo umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo kandi agashyirwaho izina ryayo cyangwa se umubare wayo mu ruhanga rwe cyangwa se ku kiganza cy'iburyo, uwo niwe uzanywa ku nzoga yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya w'Imana. Mbega marayika wa gatatu ubutumwa bwe rero buvuga ikimenyetso, ubutumwa bw'ikimenyetso cy'inyamaswa. Uyu marayika wundi rero wavuze mu ijwi rirenga wo mu Byahishuwe 18 yaje rero yunganira mu uriya marayika wa gatatu. Ikindi kandi Yohana ngo yamubonye ava mu ijuru, aturuka mu ijuru, mbega ni ukuvuga ngo yari aturutseho Imana ku cyicaro cyayo afite misiyo yihariye. Yari afite rero ubutware bukomeye cyane avuye ku ntebe y'Imana, intebe mbega mu cyumba cy'intebe itegeka isi yose, yahawe ubutumwa bwo kwamamaza ubutumwa bw'Imana bw'imbabazi, ubutumwa buheruka no kuburira abatuye isi bose yuko hagiye kubaho iby'akaga gakomeye cyangwa se iry'iherezo rikomeye ritegereje Babuloni, Babuloni ikomeye. Ngo isi yose rero yamurikiwe n'ubwiza bwe hirya no hino ku isi. Ubu ni ukuvuga ko mu by'ukuri Imana yahise ikwirakwiza ubutumwa, birerekana ko ubutumwa bwa marayika wundi buzaba ari ubutumwa bukwira isi yose, nk'uko twabibonye ubutumwa bw'intumwa, intumwa zarabwirije ku mvura y'umuhindo. Ubwo ubutumwa bwatangiraga zimaze gusukirwa umwuka wera kuri Pentekote, zibasha kujyana ubutumwa ku isi yose yarizwiho icyo gihe, kugeza aho zivuga ziti ubutumwa bwose bwageze bari munsi y'ijuru. Uwo ni Pawulo ubivuga. N'ubu rero ubutumwa buheruka buzajyana, buzatangwa mu mbaraga nk'iyo byahoranye bwa mbere. Nk'uko twabibonye rero n'ibitangaza bizakorwa bikomeye cyane, hazabaho rero buzavugwa mu ijwi rirenga. Kubera iki? Marayika yavugaga mu ijwi rirenga, ibi icyo bishatse kuvuga ni uko ni ukuvuga ngo ni ukwatira atansiyo cyangwa se gukangurira abantu bose ku buryo abantu bose bazabwumva. Nta muntu utuye ku isi n'umwe utazumva ubwo butumwa bw'ibigiye kuba kuri Babuloni. Babuloni ni rya huriro rigizwe n'idini. Babuloni y'idini izaba rifatanyije na leta mu guhatira abatuye isi bose gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, ni ukuvuga kujya baruhuka umunsi w'icyumweru, umunsi wa mbere w'icyumweru, umunsi udafite kwera na gukeya. Ubutumwa rero bwa marayika wundi bukaba buzatangwa mu gihe cy'ijwi rirenga rya marayika wa gatatu, ry'ubutumwa bwa marayika wa gatatu bukaba rero ari ubutumwa bugomba kwigwa cyane, bugomba gukurikiranwa. Ubundi mu mateka mu by'ukuri ubu butumwa bwatangiye kwamamazwa n'uwitwa Charles Fitch mu mateka y'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi. Uyu Charles Fitch niwe watangiye kujya yamamaza buriya butumwa, ubwo hari mu mwaka w'1843. Uyu nguyu Charles Fitch ni umwe mu bari bayoboke b'idini cyangwa se mu babimbuzi b'itorero ry'Abadivantisiti b'umunsi wa karindwi, akaba yarabanye yari umwe mu bayoboke ba William muri Mireri. Igihe rero mu mwaka w'1843
ubwo abantu bari batangiye gutakariza icyizere cyangwa se kuva kutitabira cyane ubutumwa bwa uriya mu mireri cyangwa se ubutumwa bw'abadivantiste b'icyo gihe, abantu benshi batangiye no kubirukana mu matorero, batangira kubirukana. Icyo gihe abamirerite cyangwa se abadivantiste ba mbere bitwaga abadivantiste ariko babarizwa mu matorero ya giporotestani atandukanye, ababatista, abametodiste n'abandi atandukanye. Bari batangiye rero kujya babirukana ngo bave mu matorero yabo. Ubwo byari bigeze hariya rero, ubundi mireri we yari yashakaga ko abizera be cyangwa se abayoboke be baguma mu matorero ya giporotestani bahozemo. Charles Fitch rero uriye niwe wahise atangira kwamamaza, wabwirije ikibwirizwa gifite ingufu cyane gishingiye ku byahishuwe 18, iki gice twizeho uyu munsi cya Babuloni ngo iraguye Babuloni muyisohokemo. Aha ngaha muri iki gihe rero yaganishaga ku baprotestani bose, ku matorero yose ya giprotestani yose, mu by'ukuri yafatwaga nka Babuloni. Yari arimo amenesha abadivantiste ababuza kubwiriza ubutumwa bwabo bwo kugaruka kwa Kristo. Ayo madini yose yarwanyaga rero ubu butumwa, nibo bafatwaga mbega nka Babuloni. Byarakomeje rero, Babuloni yatangiye kugwa, abadivantiste batangiye kwamamaza ubwo butumwa bw'ihirima rya Babuloni, ni ukuvuga ubutumwa bwa marayika wa kabiri guhera kiriya gihe, mwaka w'1843. Ubu butumwa rero nanone buzasubiramo nanone ku iherezo rya byose, ni ukuvuga marayika wundi azaba buvuga aje gufatanya na marayika wa gatatu, ariko kandi nanone atsindagire ubutumwa bwa marayika wa kabiri bw'ihirima rya Babuloni. Babuloni noneho izaba igeze ku iherezo ryayo, igiye kurimbuka burundu, igiye kurimbuka burundu, igiye gusenyuka iyo sisiteme yayo, igiye kurangira. Ndumva ari iki nakongeraho kuri iki cyigisho cy'uyu munsi, ubwo n'abandi mwavuga inyunganizi zanyu cyangwa se mugatanga ibibazo, cyane cyane dukurikije biriya bibazo byatanzwe. Ariko ikibazo cyatanzwe muri paragrafe ya mbere cyangwa se kuri ya masomo ya mbere muri Matayo 24:14 ibyahishuwe 18 umurongo wa mbere kugeza wa kane, niryo somo nsa naho maze gusobanura muri aka kanya. Nahaba kuki 2:14 ngo ayo masomo avuga ko umurimo w'Imana ku isi uzarangira ute? Matayo 24 avuga yuko ngo ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose. Nahariye marayika wundi rero nawe avuga ko azavuga mu ijwi rirenga, avuga yuko Babuloni iguye, ni ukuvuga ngo ni ubutumwa buzakwira ku isi yose. Matayo 24 rero Yesu yavuze ko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ubu buhamya bwo guhamiriza amahanga ngo nibwo imperuka izahera ku ikaze. Iki ni cyo kimenyetso cy'imperuka rukumbi Yesu yatanze. Ntabwo intambara ari ikimenyetso cy'imperuka, ntabwo indwara z'ibyorezo ari ikimenyetso cy'imperuka, ariko ibi ngibi ni ibimenyetso byerekana ko imperuka izabaho, kuko byagiye binabaho kuva na kera. Yesu akimara gusubira mu ijuru intambara zarabaye, Yerusalemu irigarurirwa mu mwaka wa 70 n'ingabo z'Abaroma, ishyanga ritera irindi shyanga. Abiyita ba Yesu, abahanuzi b'ibinyoma, bagiye baduka kuva kera kose na bugingo n'ubu. Ariko noneho ikimenyetso Yesu yatanze kizerekana ko imperuka igeze, ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose, ubu buhamya bwo guhamiriza amahanga, nibwo imperuka izahera kuza. Iki ni cyo kimenyetso rero kizatwereka ngo imperuka yageze. Ubutumwa burimo burabwirizwa mu isi yose, nibyo tumaze iminsi tubyigaho. Hanyuma rero ngo musubize iki kibazo cya nyuma ngo mbese iki gisubiza inyuma gusuka kwa Mwuka Wera, ndetse niki gisubiza inyuma gusuka kwa Mwuka Wera, imvura y'itumba ndetse n'ijwi rirenga, niki kibisubiza inyuma? Utekereza ko ari iki? Pasto, tutarajya kuri icyo kibazo, njye hari ibyo nakomeje kwibazaho. Urabona leta muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari leta y'igihangange yitwa Louisiana. Niho toute la révolution ikomoka. Uyu munsi aho mvugira amashuri, ibigo bya leta, buri kintu cyose iyo kiranga bagomba kwandika mu nyuguti zigaragara ku nkuta
amategeko y'Imana icumi ngo bakayigisha uko iryo tegeko niryo ryatowe kandi hita hishyirwa mu bikorwa. Navuga nti ese bambi ko turimo turi gukina, nibyo amategeko y'Imana ngo kuko yari yara ngo abana ntibari bacyumvira, ibintu byari byarakotanye, buri kintu cyose ngo Amerika igomba gusubira ku nkingi yayo ya mbere. Ubu ni umuriro abazi hano abitwa abajire jone bigeze gucana umuriro hano mara Europe urawuzenguruka. Ubu ni umuriro ucanye muri Amerika aho mvugira, uburyo ugomba kuyizenguruka kandi bigakwikirwa mu bikorwa, abakonservateri bakabishyira mu bikorwa byanga bikunda. None abana b'Imana muri iki gihe iyo babona ikintu nk'icyo kibaye, kandi ko Satani ashobora kukihisha inyuma, noneho gukurikiza amategeko y'Imana icumi ngo leta kuko ngo yari itandukanya na kiliziya igomba kubyubahiriza, amaherezo ntabwo imbebe ry'umuhini ntabwo yaba iri kototera isuka. Icyo ni ahubwo se sinumva ahubwo byaba ari inkuru nziza. Ni inkuru nziza cyane, ariko ni iki kihishe inyuma? Amaherezo imbebe ry'umuhini ntabwo yototera isuka. Ku kibazo kiriya umwuka wera imvura y'itumba kugira ngo ni iki kiyibuza? Ni imitima yacu. Murakoze. Ikindi twakwibaza, yego, ayo mategeko ni amategeko ya yandi tuzi yo muri Bibiliya cyangwa ni ya yandi yandi tuzi? Nibyo rwose, ngo amategeko bavuze neza ngo amategeko yanditswe na Mose, Imana yahereye Mose kuntuza, ariko bakomeje bahera ku rya kangahe baragenda, ariko iry'isabato barisimbutse ntibarivuzemo. Ubu nicyo gituma nanze kukwirwa nkora komande, ndavuga ni iki kihishe inyuma ya biriya? Ku imbebe ry'umuhini amaherezo ibi yototera isuka. Ubundi Babuloni izakora mu buryo yerekana ko igambiriye ivugurura ry'iyobokamana uri gukorera Imana, iri kuvugurura imisengere. Ubwo rero niba abo bantu nabo barimo bashishikariza abantu amategeko cyangwa se bayaha agaciro, ariko itegeko rya kane ry'isabato bikirengagizwa, ubwo urumva nyine imbeba iri kurya umuhini yototera isuka, nyine niho biganisha. Bizageza aho biba ku rwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zose, noneho ku rwego rw'igihugu, bive muri za leta zisanzwe zo hasi, bibe mu rwego rw'igihugu cyose. Noneho aho rero nibwo ikimenyetso kizaba gisohotse. Urakoze cyane kuri iki gisubizo usubije, yuko imitima yacu ari ituma itindije mbega cyangwa se isubiza inyuma gusukwa kwa Mwuka Wera, imvura y'itumba ndetse n'ijwi rirenga, ngo uko uruhare rwacu, akandi kabazo babajije ngo uko uruhare rwacu rwaba ari ruto kose, ni uruhe ruhare dushobora kugira mu gukingurira imitima yacu kwakira gusukwa kwa Mwuka Wera? Ese imvura iramutse iguye umuntu atahinze atateguye umurima, yaba bimumara iki? Yaba bimaze iki imvura ikagwa mbega mu gisambu gusa ahantu n'ubundi hadahinze? Byari icyazahera cyangwa se iyo mvura hari akamaro kanini yaba ifite ku bijyanye n'umusaruro w'ibihingwa? Ntekereza yuko haba hakeneye gutegura imirima, hakeneye gutegurwa imitima yacu kitegura kwakira isukwa rya Mwuka Wera, kugira ngo nyine
imbuto izabashe gushibuka. Mvura y'itumba nigwa ibaze gutegurira nyine imitima yacu cyangwa se ibisarurwa cyangwa se ibihingwa gusarurwa bikazajyanwa mu bigega byo mu ijuru. Nakoze cyane rwose, niba nta wundi ugira icyo avuga turasoreza ahangaha, hanyuma tuzasubire ubutaha. Ndumva ntawe witeguye kutwunganira, murakoze cyane. Nubera watuyobe mu cyigisho kandi n'abatanze inyunganizi. Reka mu gusoza dusabe Herman kudusengera. Data mwiza, Mana ishobora byose, tugushimiye kubabanye natwe muri iyi minota tumaze twiga ijambo ryawe. No kwiga ibintu bikomeye, uduse gusobanukirwa data. Kandi kirutaho, uduhe ngo tumenye ko kuza kwawe ari ihame ridakuka, uduhe kwitegura ngo dushobejwe n'umwuka wawe wera, tuzibanire tawe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze cyane, murakoze umugoroba mwiza. Turacyari muri vakanse.